ariko iryo joro ubukwe bubaye iryo joro ntabwo nigeze nkora igikorwa cy'abashakanye nk'umugore n'umugabo donc ntiwarongoye umugore wawe muri iryo joro yego kubera iki ndamubaza kubera iki we yarabyangaga se yarabyanga oya akajya nyine anigira mu nzu akajya ntuka akajya nkubita nkavugana ariko se akajya gukubita uri umugabo ntabwo ari ibintu byabaye bidafite ibi bimenyetso kongere ubucuruzi tunaguremo ni modoka izajya dufasha kugira ngo tujye tubona uko dutaha tuze no mu kazi imugira naho kugura imodoka yego amaze kubyara umwana afite ukwezi n'imisi nk'itatu nibwo yangambaniye na musaza we umugore wawe yarakugambanira yego bagenda na musaza we baragambana ngo bajye kundega kuri polisi bande ibyaha bine bande z'icyaha cyiterabwoba mu gifaransa bakita menace bandega ihohotera rishingiye ku gitsina bandega ngo gusahura urugo bandega ngo ni no guhoza ku nkeke bamaze kumfunga icyo gihe cyo barankatenge amageragere iwa nageze amageragere yego shashare warahuritse kweri kweri muri uko kumfunga nibwo yahise aburana iyo divorce yaburanywe ngewe ntari ndi muri gereza we yaburanye divorce wufunze yego amategeko aratega ngo umwana afite uburenganzira ku babyeyi bombi reka tubanze twumve umugore we uko abitekereza ndetse n'icyo abivuga wa magane hari umuntu yumva uruhande rumwe ariko gasanga n'urundurana n'ubwo rufite iya rwo verisiyo njyamukubita umva nkubwire Ibyanjye bikemurwa mu Rwanda urukiko. Wewe ntacyo umva, wewe ntacyo wandenzo, nani cyo wambwira, nani cyo nakumba atari urukiko rudutandukanyije. Urukiko nubwo rugomba gukurikirana ibyacu, wacu bikurikirana nka ntandi uri umunyamakuru. Kasi epizode niko nitwerekana izere ko umeze neza cyane ukukira gahunda zacu zose nizere ko uri amahorere we nimba warakoze subscribe kuri Max TV ubanze ukande hanyuma nusanga warabikoze ukande like kuri no video unarebe nimba warakanze kukazugera kugira ngo amakuru yacu n'ibiganiro bijye bikugeraho mu bambere udacikanywe ngiye kuganira n'uyu mugabo yitwa Ale numwe mu bagabo bafite inkuru ikomeye cyane numwe mu bagabo bafite inkuru irimo amasomo menshi cyane numwe mu bantu bafite inkuru idasanzwe nawe uteke ze umuntu navuze nti uko byenda kose mbere yuko nkomeza izindi gahunda zose reka muzane abanze yatuganire twavuganye mu byukuri mfite akanya gato cyane naringiye no kujya mu ntara ariko numvise inkuru ye uburyo irimo amasomo menshi kandi akomeye buri wese ashobora kwigiramo ndavuga ko byenda kose reka mbanze mubazanire abaganirize mu mutega amatwi mwitonze mu mutega amatwi n'urukundo mu mutega amatwi mu byukuri gake gake n'uyumva ari ikintu udasobanura cyangwa utumvise ujye usubiza ariko iki kiganiro ucyumva witonze ndabizi kiribuze kugusigira amasomo menshi waba uri umugore uyu munsi ukabubana n'umugabo waba uri umugabo ukabubana n'umugore waba uri umukobwa ukaba witegura kurongorwa waba uri umusore ukaba witegura kurongora iki kiganiro ndabizi neza yuko uragikeneye Ale Karame guha ikaze ndagushimiye cyane amakuru ntabwo ari meza cyane ariko ndashima Imana ko ngihumeka ibwira abadukurikiye kuri Max TV hanyuma twinjire mu kiganiro nyirizina nitwa Arindi Ntwari Ale nkaba ndi umuntu wabayeho sa nkaho ndi impfubyi sinagira n'amahirwe cyangwa se umugisha wo kwiga nk'uko abandi bana biga sinagira n'amahirwe yo kurerwa nk'uko abandi bana barerwa ariko nyuma kubera gukunda gushakisha nza kugira umugisha wo kubona abantu bamfasha mbasha kugenda niga ibintu by'imyuga maze kwiga imyuga njya mu bintu byo gukora imyuga n'izi umwuga wo guteka ndangije ndabikora bikora igihe kinini hanyuma ngize imyaka 25 mbona ko nkwiye gushaka n'umuryango nari mfite ubushobozi mvuga ngo byanze bikunze uko byamera kose nkeneye umuryango kugira ngo nubake umuryango ngire umuryango kandi numve nishimye nubwo ntafite umuryango ndi hafi inkuru yawe ari naho ngaho mu byukuri ishingiye nagira ngo tuhinjire noneho gake gakeya
wahuye n'urushako rukubera rubi cyane urushako rwa uwo mwashakanye yifuzaga kukwambura ubuzima uwo mwashakanye mwatandukanye uwo mwashakanye yaraga gukubita uwo mwashakanye yaguteye ibyo bikomere byose abantu babona mu gahanga by'ibisebe uwo mwashakanye yaguhaye uburozi uwo mwashakanye yakwimye access ku mwana mwahuye mute n'uyu mugore kugeza uyu munsi wa none mubonye gatanya kugeza uyu munsi wa none mutandukanye reka twinjire muri iyo nkuru mu byukuri ye urakoze umugore duhura twahuye twese twagiye gusenga hanyuma duhurira mu rusengero mukobwa turamenyana turakundana nza kumusaba ko yambera umugore arabyemera ariko ntabwo abantu bahura bari gusenga ngo ntago ari uwo munsi twamaze iminsi tukundana tuganira hanyuma igihe kiza kugera mu proposal ko yambera umudamu arabyemera dutangira procedure zo kuba umuterayi mwasengeraga he twasengeraga muri ADPR genewe nateraniraga ADPR ya Nyarugenge hari ya mu mugi nawe yasengeraga kuri ADPR yo ku Kicukiro Shere none duhurira mu giterane cy'urubyiruko ahantu twese twagiye gusengera niho twahuriye turamenyana none uramenyana ku bwanyu cyangwa habaye mu bya bindi ngo bahanuye ngo yazakubera umugabo cyazakubera umugore oya ntago ibyo byigeze bibaho twaramenyanye hanyuma dukomeza kugenda tuganira tukajya dukomeza guhura no muri ibyo biterane no mu yandi masengesho najyaga njye no guteranira no muri nibature yaho kuri sheri tugahurirayo noneho yakoreraga ziniya nanjye nkorera muri burarirwa kigiye muri burarirwa hano nakoreraga harimo kantine ikora ibyo bintu nyine navuze mbere nakoraga byo guteka niyo nakoreragamo ni kantine itekera abakozi bo mu ruganda niho hano nakoreraga hanyuma tumarana nk'igihe kingana n'umwaka duteretana cyangwa se dukundana nibwo twari naje kumusaba ko yambera umugore arabyemera amaze kubyemera dutangira procedure bya bindi byose bisabwa kujya mu miryango kujya mu matorero kwiyerekana mu mito mu matorero ariko ndibuka rimwe tujye iwabo twajyanye iwabo kavukira iwabo ni mu ntara y'amajyaruguru wenda karere karekaneye ko kavuga tugezeyo iwabo mbona ntago banyishimiye ngo bibonye ute ibyo ari byose ntabwo wabiyoberwa kuko baravuga ngo amaboko azaguha uyabona kare narabibonye ko batabyishimiye nawe ubwe aza kubimbwira ngo umuryango wanjye ntabwo wakwishimiye ngo ariko icy'ingenzi ni uko njyewe ngukunda ndavuga oke niba unkunda kandi ukaba wumva wemera kumbera umugore nta kibazo n'ubundi umuryango njyewe nifuza ni wowe nubwo n'umuryango ngiye kugusabamo nawo nkukeneye ariko cyane cyane umuryango nkeneye ni wowe arambwira ati ibyo nzabyitaho nubwo batagukunda nubwo batakwemera njyewe cyangombwa nuko ngukunda igihe kiragera tangira no kujya muri procedure zo kwerekanwa mu nsengero duhera iwacu nk'uko bisanzwe tujya niwabo Kicukiro dutegura ubukwe duteguye ubukwe ubukwe turabukora tumaze kubukora mu by'ukuri nabuteguye nta muntu n'umwe umfasha kuko natangiye mvuga ko nta famiye nari mfite indi hafi ndi ngenyine mu bushobozi bwanjye mu mbaraga zanjye ndabukora mbona ubukwe burarangiye ndavuga nti Imana niyo yanshyigikiye n'abantu n'inshuti nk'uko namwe mwanshyigikira cyangwa n'undi wese yanshyigikira urumva nk'umuntu wabaga mu itorero nabaga nabanaga n'abantu nari umuntu ukijijwe ariko biza kurangira muri icyo gihe cyo gukora ubukwe turimo twitegura ubukwe ndabyibuka tugeze kuri finali ari kuwa gatanu ubukwe buzaba ari kuwa gatandatu bukeye bwaho nibwo twagiranye ikibazo muri icyo gihe cyose mwari mumaze mukundana se yego noneho ndavuga nti se kuki kibazo kibayeho ushaka kumbaza ati se icyo kibazo cyabayeho ni iki twari twagiye mu mugi hariya ku isoko rya Nyarugenge gufata imyambaro nk'uko n'abandi bajya kwifata urabizi ko abantu bishinzwe bajya gufata imyenda noneho ndangije turabaduha ibyo bagombaga twagombaga gukoresha mu bukwe turabipakira dufunga amakado nk'ibisanzwe kugeza nka saa moya z'ijoro bigeje saa moya nibuka ko hari ikintu kimwe cyari gikenewe ntari naguze kandi dukeneye mukeneye mu bukwe urabona mu makado haba hakenewe ibintu byinshi ariko hari igihe ushobora kugera ngo hari icyo nibagiye kubera ko nari ngenyine nibyo nakubwiye nta muntu unyibutsa nta muntu ngira ariko natekereza ngo hari icyo nibagiwe ndamubwira noneho wowe ugume hano ngiye kureba ibintu hari
nari ngiye kubireba hari muri Mateusi musigamo ara ku isoko ndahubwa ndaje dufate taxi voiture dutwarane n'ibintu niturangiza tugende bwa ku depose aho uzambara nabawe nange yita inkomezanya mu rugaho nzambara ku wa gatanu ubukwe buri ku wa gatandatu ubukwe buri ku wa gatandatu yego nangije nkivaho namaze nk'iminota 30 nagiye kugura icyo kintu we yahise ahamagara uwagombaga kuba pare wanje ngo naze amuhe lift ahageze nawe ngo yararaho mu mujyi ahageze bahita bajyana ntibabimbwira ngarutse ndamubura ndamuhamagara mugena agiye ndamundibaza ese mugena agiye ni bya bindi se bavuga ngo umuntu arwenga umuntu ku munsi wa nyuma numva biranyobeye ndamuhamagara ntiyanyita ibyo mwaguza kibifite byose yarabipakira bijyana bazaho twari turi kumwe arambwira ati twewe twagiye kubona bonazanya abantu barabipakira baragenda ntago tuzaho yagiye ndavuga okay noneho reka ngerageze muhamagara ndamuhamagara ntiyanyitaba kabiri ntiyanyitaba ku nshuro ya gatatu nibwo yanyitabye arambwira ati rero nabonye utinze mpamagara pare araza none yantwaye twagiye ndabwo none se ko pare yarafite telefone yanjye kandi akaba nyine yari pare nawe ufite nimero yanjye kuki mwagiye mutambwiye nibura ngo nanjye mpite ntegaho ndamutomba sanga aho mwagiye simba beshye byarantushije numva sinzi ukuntu mbaye numva ndavuga se iki kibazo kibayeho cyo utizeye pare wawe se nimba yari pare wawe koko umvaga pare ari kintu agiye gukorana n'umugore wawe kandi ari pare waramwihitiye muvuga uti uyu yagiye kuba pare yazajya ngira inama azajya afasha kubaka urugo mugiye aho byancanze mubaze icyo kintu niko byagenze nk'uko bimbajije naravuze nti reka mwizere ubwo ari wa mutwaye ibyo ari byose nta kibazo gihari ndangije ndamuhamagara ndabaze none se kuki mwagiye mutambwiye niburiye mubimbwira nanye ngatega nkabasanga aho mugiye aho kugira ngo nikurwa ngaruka hano nje kubashaka kandi mudahari nkarinda nubwo mpangayika nzi ko umugeni yagize ikibazo cyangwa se yaba yambenze kandi ari kumusubukwa pare arangije arambwira ngo ihangane basi niba wumva bikubabaje reka mugarure ndabwira okay byaba byiza kugira ngo umugarure noneho dukomeze procedure twari turimo kuko ngiye ubwanjye ntago byari binane kuguhamagara nk'uwari kuzambera pare nguzo ntware n'umugeni ko twe dufite uburyo bwo kuza kugenda tuture tugamara ko twe tuzi ko tuzagukenereje ni kuko iyo tuza kuba ari ibintu tugukeneyemo byihutirwa twari kuba twaniriranywe muri ibintu twari turimo ariko pare noneho ikindi kintu mwariranywe cyangwa ntabwo wari umwizeye si ukuvuga ko ntari mwizeye nari mwizeye ariko kubera ko yambwiraga ko afite akazi kenshi n'umunsi atari buze kuboneka naravuze nti rero noneho kanizera ibyo yambwiye ahubwo natunguwe na natangazwa no kubona yaje yitabye uwari umugeni wanjye kandi njyewe yanze kunyita bambwira ko ataza kubona umwanya nicyo kintu cyanteye ikibazo ubura abasanganye donc wumva ko bajyanye numva bajyanye baragarutse amugarura n'imodoka arambwira ati rero aho kugira ngo biteze ikibazo nimusigarane mutege nk'uko mwari mwabiteguye njyewe reka nitari ubwo tuzabona n'ejo none ikintu yaje kunkorera kitari cyiza umukobwa umupare yaransabye ngo ntagajya yemera kwicara n'undi mudamu utari umugore we ngo nitwemere ko umugore we uzamubera na Marene ndavuga nti buriya wasanga ko kari inama nziza nari nkiri muto yirumva umuntu uri mukuru avuga ati wenda agiye kugira inama bazabasha kudufasha cyane kurushaho kuko azaba ari umuryango umwe natwe turi umuryango umwe ndavuga nti wenda icyo ni ikintu cyiza ariko ntago nari nzi neza ko ahubwo ari cyo kintu kibi cyane kurushaho kuko urumva umugore n'umugabo niba babana mu nzu icyo umugore agiye gukora ashobora kugihisha umugabo we n'icyo umugabo agiye gukora ashobora kugihisha umugore we naje gusanga upare yari afite ibintu by'amanyanga yangaga yuko undi muntu wo hanze yamenya akajya yihisha inyuma y'umugore agakora amanyanga kugira yihisha umugore we nibwo rero twafashe imodoka turagenda tujya aho twaragombaga kujya baramudepoza nanjye banjye naho ngomba kuba ndi buracya mu gitondo ubukwe burakomeza ariko iryo joro ubukwe bubaye ntago nigeze nkora igikorwa cy'abashakanye utarageraho parese hari ikintu yakoze uwo musa mujyana nta kintu na kimwe yigeze akora byarangiriye aho ngaho buracya dukomeza ubukwe nuvuga ngo ubwo pare baramurenganije rero ntabwo namurenganije kuko iyo nza kuba murenganya ubwo yari kumbwira ati njye natekereje sanga kuba yarambwiye ngo nze mutware numvise ari byiza cyangwa ari ngombwa ko ngomba kubikora ariko ntabyigeze bibaho
aranambwira ndanamubaza none se kukibi wabikoze njye urambwiye kutazabona umwanya kandi nakomeje no kugwagamura nkubwira naho ibintu tubigejeje ukambwira ati ni byiza ubwo tuzabonana mu gitondo ukarengaho ukaza gukorana n'umugeni kandi njye wari wakuproposhe ko wambera pare arambwira ati numvaga nta kibazo bitwaye kubera ko nyina ari umugeni wawe bwo navuga nti reka nihangane nk'umukristo nk'umuntu nange n'umuri nari nihitiyemo numva ko nyine ari ibintu bisanzwe yego ndangije ndatuza ariko mu byukuri nawe ushyira mu nyura bwenge cyangwa utekereza wakwibaza impamvu iri hagati aho ngaho ariko igisubizo ntago wapfa kukibona umunsi ubuko burageze rero umunsi ubuko uragera umaze kugera naragiye ubukwe buraba burarangira bumaze kuba uwo munsi w'ubukwe bwarabaye burarangira iryo joro ntabwo nigeze nkora igikorwa cy'abashakanye nk'umugore n'umugabo donc nti warongoye umugore wawe muri iryo joro yego kubera iki ndamubaza kubera iki we yarabyangaga se yarabyanze oya yarabyanze arabyanga iryo joro ryose yego mwari mubanye mutarigeze mubikoraho na rimwe yego e mwari mutarabikora na rimwe twari tutarabikora n'iryo joro uvuga uti noneho ndamuhagejeje tungiye kumva noneho bwa buryohe bw'umugabo bwo gushaka umugore yankwano yange nyumve umukozi atireka da nk'umuntu w'umukristo ntago nifuzaga kuba nashaka umugore nabanje kugira umugore mbere yuko mugira umugore iryo joro nubwo numvaga ngomba kuba umugabo nk'umugore nashatse tugakora ubukwe birangije ntabwo yabashije kubyemera ntago nigeze ndyamana nawe namukoraho akambwira ngo ntago abishaka nkamaza ni ikihe kibazo ngo ndananiwe umunsi wa kabiri bigenda gutyo ku munsi wa gatatu nibwo nahamagaye pare ndabwo agiye mfite ikibazo mugore nashatse ntago ari komera ko dukora imibonano mpuzabitsina none mwaza na Mareni mukatugira inama barankundiye baraza baradufasha baratuganiriza baratubwira ngo nubwo mwaba wowe ubwawe waba ufite ikibazo ntabwo ugomba kwima uburenganzira umugabo baraduhanuye batugira inama nibwo iryo joro twabashije kuryamana nk'umugore n'umugabo uwo munsi nabwo ariko nabwo ubona atabishaka mbabwije ukuri ibyo mbabwira ni ibyambayeho ntabwo ari ukubishushanyaho yarangeneraga guhera uwo munsi yarangeneraga wigiye yumvaga bishaki icyo gihe twakoraga sex ndatuza muri icyo gihe cyose twamaranye hashize nk'ukwezi n'igice agira ikibazo cyo kwavorta inda yaratwite ya mbere ivamo imaze amezi abiri imaze ukwezi n'igice twari tumaze ukwezi n'igice tubana ngira ikibazo ndavuga ngo ni iki gitumye umugore wanjye akuramo inda bintera ikibazo nibwo namujyanye kwa muganga hari ivuriro ryarabwa Rwandex aho bitaga kwa Gatsinga twari dutuye hari Kicukiro munsi yo kuri Ziniya aho bita mu ngoma mujyana kwa Gatsinga ngezeyo sanga laboratwari zayo ntago ziri gukora byabaye mu masaha nimugoroba nka saa moya itafata taxi vatiri mujyana yo sanga laboratwari zayo ntago ziri gukora ndavuga ngo nkwiriye kumenya ikintu cyatumye ashobora kuba yagize iki kibazo nahise nihuta direct mujyana kwa Nyirinkwaya baramupima bamufasha ibizame bine n'uwashaka ibyo bintu ndi kuvuga ibimenyetso byabyo birahari ndumva hari nakataba kamwe mfite mu byo bamukoreye ibizame ngifite hano nubwo wende bimwe byataka rimwe ndacyabifite sanga ikintu cyatumye akuramo inda yari afite imitanwa imugabanyiriza ubwandu cyangwa se igabanya yongera abasirikare ku muntu ufite ikibazo cy'ubwandu bwa virusi itera sida muganga arampamagara arambaza ngo ngwino nawe ngupime nange arampima ndamubaza ni iki cyabaye kushaka kudupima twembi kandi ushaka kumenya icyabaye ku mugore ati niyo mpamvu nawe ngiye kugupima arambaza ngo hari ikibazo ufite nabwo ni ikihe kibazo ati twasanze umudamu wawe afite ikibazo twagira ngo tumenye nawe niba ufite ikibazo kugira ngo tubashe kubagira inama basanga ngewe ndi muzima barambwira ati ikintu gitumye cyatumye yavorota nuko yakomeje kuba ku miti ifite ubushobozi bw'umuntu utarigeze atwita ati kandi iyo umuntu ageze muri iki kigero bamuhinda imiti imufasha kugira ngo ijyane n'igihe agezemo yararangaye rero ntiyagenda ngo bamufashe bituma agira iki kibazo cyo gukuramo inda nabwo rero mudufashe kugira ngo n'ubutaha bitazongera kubaho baduhe imiti ndamutahana ndamuvuza nibuka ko n'icyo gihe nabwo n'ubundi nahamagaye pare nk'umuntu numvaga ari umuntu wanjye wa hafi ni nayo umuntu nafataga nk'umubyeyi wanjye wa hafi ndavuga noneho ngiye najyanye umugore kwa muganga yandwaranye muze mudusure umva nk'umuntu wabaye pare ntago nagombaga kubisha niyo muryango nari ufite undi hafi
araza arahadusanga maze kwadusanga aravuga ati nimihangane birababaje arongera duhari ifite radutana ntago twaraye kubitana umugore ndamurwaza kugeza akize dusubira mu kazi bisanzwe none se mwagiye kubana mutigeze mwipimisha twaripimishije niho nari ngiye kugera tugeze aho twipimishirije kwa kundi mu wamwiciye mutegereje igisubizo nkenera kujya mu bwiherero asigara yicaye aho ngaho arangije avugana n'uwadupimye ko afite ikibazo amubwiza ukuri gye watarambwije ukuri basohora ikizame kiri positive tukidepoza aho twagombaga gushyingirirwa kuko n'ubundi bari ngombwa ko mujyana icyemezo kwa muganga ariko ni amakosa no namakosa ni ibintu by'ukuri cyangwa n'ukuri yabwiye muganga muha icyangombwa cy'uko ari muzima kandi arwaye yego ndangije to bamuha icyangombwa cy'uko ari muzima yego kandi arwaye yego tujya kubidepoza nk'ibisanzwe nk'uko n'ubundi abantu badepoza ibyangombwa kwa muganga nge namenye karwaye icyo gihe amaze kugira icyo kibazo ndatuza nanabona iki kiganiro cyangwa se n'undi muntu wese unzi ari abantu babaye mu bibazo byacu kuva umunsi wa mbere kugera ku wa nyuma nihagira umuntu uzavuga ko cyangwa nawe ubwe nanavuga ko nigeze nanamutoteza kuri icyo kibazo cyangwa ngo numve ko ari ikibazo yagize numve ko namuha akato ibyo ndi kuvuga nzaba ndimo ndabeshya numvise ahubwo ndushijeho kumukunda ndavuga ngo ahubwo nuwo gufashwa no kubabwa hafi cyane kugira ngo ejo atazagira ubwigunge akaba yatuma abaho nabi kandi ntabwo ikibazo yagize ariwe cyaba kibayeho wenyine nta nubwo ari ikibazo cy'umuntu umwe ahubwo ni ikintu umuntu akuriye gufashwaho kugira ngo abashe kugira ubuzima bwiza nk'umuntu winatanye mabwira ko nize imyuga nk'umuntu wize hoteli narenze ibiryo bishobora gutera imbaraga ibiryo bishobora kugirira umuntu umumaro ibiryo bishobora gutuma umuntu agira ubuzima bwiza ntangira kumwitaho mu bundi buryo nibwo twabanye ariko we ahubwo byamuteye ipfunwe atangira kujya ntoteza ndavuga none se ko ngewe ndi kumubanira neza nkaba mbona ari kumbanira nabi ndabigenzane rimwe bikanga ibindi bigakunda tuba muri ubwo buzima akajya nyine anigira mu nzu akajya ntuka akajya nkubita nkavuga ariko se ajya gukubita uri umugabo harabagabo batemera ko umugore akubita umugabo are ndabizi ko hari abantu batabyemera ariko ibyo bibaho cyane uretse ko abagabo benshi hari ukuntu twakuze bavuga mu kinyarwanda ngo amara y'umugabo atemba ajya mu nda ngo kandi ngo umugabo ngo ifura ngo y'umugabo ngo ishinjagira ishira hari abagabo benshi baba barashize bakubitwa bakicirwa n'inzara mu ngo zabo bahashye ntibagaburirwe ndetse bakarazwa hanze y'inzu biyubakiye ariko bagira ipfunwe ryo kuvuga ibyababayeho kubera kwa guhagarara ku cyubahiro cyabo no kwanga ngo ntibakwimena inda ariko ndabizi neza ko niba hari abantu bambona n'abazambona n'abazumva iki kiganiro hari benshi bibaho ariko badafite umutima wo kuba baje gukora ibintu nk'ibyo naje gukora bakakanya ngo bavuge ubuzima bwabo n'ubuhamya bwabo yego nase hari toraga kagukubita nta cyabaye niho nari ngiye kugera muri uko gukora nkora muri burarirwa byabaye ngombwa yuko ahantu yakoreraga Kicukiro Ziniya byabaye ngombwa yuko nyuma tumaze gukora ubukwe nabaye ngombwa ko twagura business dukorere hamwe tumaze gukora business kwagura business yacuruzaga akaminike nkayere ndavuga reka tuyagure tuyigire nkuru dukorere hamwe dukore nk'umuryango kuko buri ubucuruzi busaba ko abantu bakora ari babiri kugira ngo umwe abashe kuruhuka unda akore na cyane ko aramaze kushaka umugabo mvuga ngo azatwita wenda gutwita bishobore kumunanira akazi gahagarara ndavuga nyewe nahava mu kazi tugafatanya business kugira ngo dukorere hamwe nk'umuntu twari twarasezeranye ivanga mutungo risesuye noneho nibwo twatangiye gukora arangije muri kwa gukora we akajya afata amafaranga twaverishije kuri konte akayakura kuri konte akayajyana ku indi konte yari yarafunguye muri Copedu nagira ngo ndamubajije akambwira ngo sinkwire kumubaza ngo ubucuruzi n'ubwiwe ako se bwa ntibwari ubwa koko reka mbyemere ko navuze ko nasanze abikora inje nongeramo turongera twagura business kubera yuko ubucuruzi reka nemera ko bwari ubwe kubera ko bwari bwanditse mu mazina ye ariko twari tubufatanyije nk'umuryango kuko nk'umuntu twari tumaze gusezerana
ivanga mutungo risesuye nk'umuntu wari ufite ubushobozi nkongera muri business numvaga nta kibazo kuko nange yonza kuba ndi umuntu uvuga ngo si byiwe cyangwa si byacu nari kujya nkuramo amafaranga nange nkayatwara ahubwo nge nongeyemo yego twagura ubucuruzi na nyuma yo kongeramo nibwo twagiye kubaka n'icyo kibanza cyari kiri turaza kuhagera ku byo kibanza yego turakora noneho nyuma nibwo naje no kumenya ko yari afite undi mwana kumba ayo mafaranga yatwaraga ngo kwari kugira ngo ateganyirize umwana we je ubwanjye ngo wenda ngo nyuma nitugirane ikibazo ngazabona icyo azasigarana n'umwana we nagira ngo ndamuje nkabaze none se ku mwana tumwishyurira nta kibazo cyo kwiga afite kuko umwana aramufashe mushyira mu rugo turabana nkajya mwishyura n'ishuri n'ikigo yizeho muri secondaire ninge wamujyanye hariya ku Kamonyi kuba padiri ninge wagiye kumushakira ikigo arangije primaire mujyanayo kuri visite ninge wamusuraga nka papa we ninge wamwitaga kuri buri kimwe cyose nka mujyana ku bibuga by'imikino agakina najyaye no kumushakira nashakaga no nagiye kumujyana hariya ku kigo cy'Arafi Kinyamirambo ngajye muri atletisme nk'abandi bana kugira ngo abe umuntu yumve ko ari afite protection nk'umubyeyi nka papa we ibyo bintu byose narabikoze nk'umubyeyi nk'umugabo warushatse mama we ntago nigeze nabyo mbyitaho ngo muge ngo kukiyambeshye ko afite umwana naravuze ngo niba waranuwo mwana hari wamubyaye nk'uko nabandi bamubyara shako waragize ikibazo gafatwa ku ngufu shako waramubyaye mu buryo bugutunguye shako warabyaranye n'umugabo w'imbwa akaguta shako warabyaranye n'umuntu nawe akaguta ariko ngiyewe ntago natumwana ku mwana n'umuryango narababaniye babera umuntu mwiza n'uwo mwana ndabizi uyu munsi azikuvuga ni mukuru kuko urumva icyo giye kugeza uyu munsi afite imyaka iri hejuru ya 18 ibi ndi kuvuga naza akavuga ngo ibyo avuga arabeshya ntago ariko byagenze nzaba nabwo ibyo mvuga ndimo ndabeshya yego nyuma nibwo rero nyina cyangwa se mama we yatangiye kujya anteranya nawe akambona ko ngo ntari papa we nagira ngo ndavuga ntariko reka guteranya umwana nange kuko nta kibazo dufitanye ngo ntago umwana umufite uburenganzira ngo umwana nuwange ngo ubundi se nafite kwa savuka habwa no ibyo ntago ari byiza umwana eje atazagira ngo nyina mubere umubyeyi gito kandi nta kibazo dufitanye reba ndamujyana ku ishuri ninge umusura kuri visite ninge ukora buri kimwe cyose naho yize bari bazi ko ari nge papa we yego izo database zirahari ntabwo ari ibintu byabaye bidafite ibi bimenyetso none nagira ngo ndamubaje akambwira ngo sinkwiye kuvuga mbona ubucuruzi butangiye kugenda gakeye ndavuga rero reka dusaba amafaranga muri banki twongere ubucuruzi tunaguremo n'imodoka izajya idufasha kugira ngo tujye tubona uko dutaha tuze no mu kazi mugira nawe kugura imodoka yego turagenda tudepoze ibyangombwa mu byukuri wari umaze gukomera cyane rwose ugiye hano ugura imodoka ukubaka inzu ukagira business nk'ingo ya kinkayori mu byukuri umuryango ubukomeye uko ni ukuri ibyo mbabwira ni ukuri turagenda dusaba amafaranga muri banki hano mafite icyangombwa kitwa expertise batanga nicyo nasigaranye wenda mu bintu byose nari mfite twari tugeze ahantu hashimishije mu gihe kingana n'amezi atanu twari tumaranye twari tugeze ahantu hashimishije wa mugiye kuri banki mufata amafaranga tuguze amafaranga baduhaye miliyoni eshatu n'igice narambagije n'imodoka ya kare nashaka kugura ya miliyoni eshatu nibura 500 asigaye tukayongera mu bucuruzi ya modoka ikajya idufasha mu rwego rwo kwa transport yaba muri business ndetse no mu rugo dutaha cyangwa nabo bana umwe ajya ku ishuri na madamu yaramaze gutwita no kumujyana kwa muganga ibyo bintu byose tubigezeho ndabyibuka ko umunsi twavaga gufata amafaranga kuri banke mu mugi kuri beseri yo mu mugi twaje tuyafite muri envelope twageze mu rugo arambwira ngo icyifuzo cyawe nasanze atari ukuri amafaranga ntago nkeneye ko tuyagura imodoka tugomba kubashyira mu bucuruzi yose yahombagahomba yakongwa kakongoka ndavuga ngewe ntago navuguruza umugore wenda amaze igihe kinini acuruza abizi cyane kundusha arambwira ngo imodoka ngo ishobora kugwa ngo tugahomba ngo ariko tuyashyize mu bucuruzi ngo nta kibazo ati tuzakomeza dutege tujye dutega ntacyo bidutwaye ndavuga ntago rero nge nagusuzugura uri umugore wanjye ndagukunda kandi mu rwego rwo kugira ngo ngire umuryango mwiza reka nubahe icyifuzo cyawe twaragiye amafaranga yose tuyaranguza ubucuruzi tujya mu ruganda muri Ameke turangura marangi tujya muri ruganda rwitwa kuri depo yitwa Gahima ya sima turangura sima tujya ku yindi depo yabaga ku Gisozi turangura sima tujya mu kumudistributeri wacuruzaga amabati hariya Kicukiro centre turangura amabati tujya mu mujyi mu makenkari turangura ubucuruzi bwose y'amafaranga yose tuyekera mu iduka riruzo noneho muri kwa
kurangura ibintu byose tukajya dukuramo twishyura banke urumva nta handi twakuraga dukura muri ubwo bucuruzi yaba yarwaye ngasigara maho yaba yagiye kwa muganga ngasigara maho ariko ngiyewe nkagerageza no gukora n'undi byabiraka byanjye byo guteka kugira ngo mbashe gusova ya business kugira ngo tubashe kugira aho tugera nibwo twafashe icyemezo twubaka icyo kibanza tumaze kubaka nyuma y'amezi ane dutangiye kwishyura banke nibwo natangiye kubona ubucuruzi buhomba none ndamubaza none se ko muri ibintu bihomba warenze ko tugura n'imodoka byagenze gute hakaba ari gihe nk'umuntu atuzanira sima twishyuraga ku masheke nasinya sheke ngo nayo umuntu atuzye muri yesima yajya kuri banke agasanga amafaranga ntariho kandi buri munsi twaracuruza tukajya kuverisa kuri konti ubundi mu bucuruzi niko bigenda mujya kuverisa kugira ngo historique cyangwa se babone umukorana mu bucuruzi beshi bishyurana kuma bishyuranaga ku masheke icyo giye muri 2014 ntago ibintu by'amobile money byari byabagaho cyane bajyayo nkumva manager ampamagaye ati ko tubona kuri konti n'amafaranga ruka batanze sheke itazigamiye habwa none se ko nzi ko maze igihe mverisa amafaranga ntago ariho gute kambwa ati madam wa rero mu gitondo yaje akuraho 2500 havuga noneho reka mpamagara umuntu waruzanye sheke mubwire ko amafaranga ngiye kuyazana kugira ngo bitajya mu kibazo mu mabanke bakaba baradufashije gutyo banke twakoreragamo ni beka yabaga hari Kicukiro kuri Sheri n'ubundi kuri muhanda ujya Sonatibe ibyo birarangira yego abantu bihangane turi umutse gato cyane kugira ngo akavura nabonaga gatangiye kugwe yego kuri kiri kutubwira ati ko amafaranga mbona ati madamu wawe yaje afata 2500 yego ndangije bigeze nimugoroba tutashye ndamubaza ko bambwiye kuri banki ko babikuje 2500 kana nkabambona nta kintu ugeze urangura wayakoresheje iki ibyo bintu ntago kwe kubimbaza ngahubwo ngubwo amafaranga niyo wayajyanye ngurambwira hano wayashyize ndahubwa none se ndi kukubaza kandi ubizi neza ko wayajyanye gye nari kubona yatwaye sinyaranguze nkaba nayajyanye hehe nese ubu naba ari nge wayatwaye nkaba ndi kubikubaza gye nishye umuntu wari utuzaniye ibintu ku kazi bageze bambwira ko nta mafaranga ari kuri konti kandi nzi ko ariyo amafaranga arenga miliyoni n'igice none wambwira ko ayo mafaranga wayajyanye ugiye kuyakoresha iki ko nta bintu waranguye nibwo iryo joro yarayanigira mu nzu ngo ntabwo ukwiye kumbaza ibi bintu ngo ubundi ubimbaza kubera iki ngo amafaranga asa yanjye oya buretse yarayakuniga yaraniza nciraho imyenda mvuze induru abaturanyi umudamu witwa Hajati twari dutuye kuri 40 nibwo twaje kwimuka ku Kicukiro tujya gutura kuri 40 mu gipangu twa dutuye nyirake twa Hajati niwe wumvise ndi kuvuza induru araza akubita urugi rw'icyumba mu nsanga hejuru ari kuniga yaratwita inda y'amezi 7 ndavuga ngo ese ndamutse mukubise n'urushya akagira ikibazo akakubita ku gikuta indi kongera ikavamo ntago nakwitwa ko nisha umuntu nari mfite ubwoba mvuga ngo mana niyo basi nabona mvuye hejuru ariko ngiye simugirire nabi uwo mudamu ni waje amunkura hejuru amukubita inkokora bene hano mu bene hano arangije umudamu yahise agira ikintu cy'ikibyimba amafaranga amuvuje n'inge nayo wayatanze uwo waje kugukiza uwo waje kumunkura hejuru ndangije aramubaza ati ariko se mada niba umugabo akubajije aho wajyanye amafaranga ni byiza ko umubuza n'amahoro ukamuniga byabaye ngombwa yuko mpamagara musaza we musaza yitwa Harerimana mpamagara n'abaturanyi twari aho mu gipangu twese ntabwo nimutugira inama njyewe ndabona umuntu aho kugira ngo dukore dutere imbere ubwo bintu arabitwara bigasubira inyuma nagira ngo ndamubajije akabinziza akarara nigira mu nzu none nkora iki ntabwo rero ibyiza reka njye nishakira akazi murekera muri iriya duka ari gumeme wenyine azi yajya ashaka abakozi bamufasha nisubirire mu kazi nk'ibisanzwe ntabwo nakubeshya nashatse akazi umunsi nagombaga kujya mu kazi ku Gisenyi namaze no kukabona nibwo nagiye kumva numva umugabo twakoreraga hamwe Kicukiro witwa Papa Birori arampamagaye kuri telefone ngo ko umugore we bamunigiye mu iduka ngo nakaye kazi ugiye kujyamo karuta iduka n'umugore wawe usize ngo kabajuro bamuteye bagiye kumwiba nabwo rero nasanze kuguma muri iryo duka bishobora kuzanteza ikibazo nari musanzemo nubwo nongeye mu bushobozi ariko reka ndimurekeremo njye mu kandi kazi tujye dusenyera umugozi umwe byaba byiza kurushaho kuko ndabona
jyewe nawe hazava ikibazo kiremereye ugasanga umwe muri twe agiriye mugenzi we nabi kubera ko turimo turwanira mu bintu ibyiza reka tujye dukorera ahantu hatandukanye arambwiye ati ntago bishoboka muzembagira inama aratwunga papa birori sinkubeshya acuruza gazi nafite boutique abantu bose baramuzi arangira avuga ngo nta kintu na kimwe kiruta umugore wawe n'iduka guma mu kazi ujye wihangana upfe kigabo ariko ugumane n'umugore wawe ateje bune zaba yabyaye none se azakinga numva koko nibyo ndahagaruka nabwo biranga biba iby'ubusa amafaranga n'umuntu akajya yatwara gutyo kandi wari waramaze kumenya haya ajyana ko ari kugira ngo azafashe wa mwana we yego ndangije nibwo twagezeho arabyara amaze kubyara umwana afite ukwezi n'imisi nk'itatu nibwo yangambaniye na musaza we umugore wawe yarakugambanira yego bagenda na musaza we baragambana ngo bajye kundega kuri polisi bandega ibyaha bine bandeze icyaha cy'iterabwoba mu gifaransa bakita menace bandega ihohotera rishingiye ku gitsina bandega ngo gusahura urugo bandega ngo ni no guhoza ku nkeke nditaba njya kuri polisi hari ya Kicukiro nakiriwe n'umuyipeje witwa Ildefonse arambwira ngo bakureze ngwino wisobanura ndisobanura muri statement ipeje arambwira ngo nkurikije nibyo wisobanuye nibyo bakureze sinakagombye kugufunga ariko kubera itegeko ndi bugufunga ati kuko ibigaragara byo urarengana ndamushimira Ildefonse aha arabyumve yarambwiye ati ikintu ngiye kukugiraho inama nugira amahirwe ukabona ibintu bicitse uzasabe divorce tandukana n'uyu mugore kuko ikintu bashaka noneho bigeze barashaka umutwe wawe tuko nta kindi bashaka tuko niba abantu baza kukurega ibintu bidahari banakurenganya nibyo bintu byose byabayeho icyo basigaje no kukwica cyangwa kukwicisha ndangije angira inama arambwira ati giye ikintu nzagufasha nzagufasha nk'umuntu umenyera iby'amategeko hanyuma ntago uzarinda ugere mageragere kigiye hari hakiri 19 hari ya mu mugi ntago uzarinda gufungwa ngo uje 19 nzagufasha imana imuhe umugisha yaramfashije arabahamagara abwira ngo ko nasanze nta kintu muri gupfa n'uyu muntu mwamubabariye mukamureka yansabye kubasaba imbabazi mbasaba imbabazi ariko mu byukuri nta cyaha nakoze aberekana nuko bu bwabo barimo barampohotera ndareka ndataha ntashye ufunzwe nk'igihe kingana iki namazemo ibyumweru bibiri ufunzwe yego ari umugore wakwifungishirije yego umugore wakoye nakoreye ubukwe ku manywa y'ihangu umwana yamfungisha afite ukwezi n'imisi itarenze nk'umunani cyangwa icumi umwana afite ukwezi yego aragufungisha yego yamaye najya kureba iki kiganiro akavuga koko nibura uwo munsi ajya kumfungisha hari nubwo nanigeze mubwira nabi nabwo nzaba ibyo ndimo mvuga ndimo mbeshya uburafunguwe ndangije mu gufungurwa n'ubundi ndatahanjya mu rugo ntabwo nagiye ku gasozi cyangwa njye muri geta nasubiye mu rugo nk'umugabo simba beshye numvaga nkunze umuryango wanjye cyane ku rwego nange ubwanjye numvaga natakaza umuryango wanjye komera naravugaga ngo niyo yankorera ibi birenze ariko n'umugore wanjye komera nubwo yankorera ibibi birenze ubushobozi bwanjye sinana muterera no mu kibazo afite nzakomeza kumukunda ko numvaga nkeneye ko nawe nibura yazabona ko afite umuntu unamukunda ariko naribeshyaga ntagaruka byari bimeze nuko ndangije njya mu rugo navuye muri gereza ya kenkayeri itagikora baramaze gufunga ndangije nibaza icyabaye biranyobera nagira ngo ndamubajije akanyima igisubizo mbona twari tukibasha kwishyura banki ndavuga rero twicara zituraganira bwa rero urabona iyi nzu tubamo kuba tudafite ubushobozi bwo kwishyura banki byanze bikuza bagiye kuteza cyamunara waretse tukayigurisha noneho bakaduha amafaranga tugakoraho twishyura banki andasigaye tukaguramo intoya yo kubamo tugasagura no twakongera gutangiza ubuzima arambwira ati iyo gitekerezo ni cyiza reka tuyishyire ku isoko twayishyize ku isoko inki iyo nzu inzu yandi mwamwubatse yego ari natwe twatanzaho ingwate kugira ngo baduhe amafaranga turavuga ati reka tuyishyire ku isoko tuyishyize ku isoko
ibona umukiriya yigereka miliyoni 9 arangije agisha inama n'ubundi musaza we ahubwo ati ko bari kuduha miliyoni 9 iyi nzu mbigenze musaza n'ubwo atubwa arashaka kuyigurisha kubara ko abona wa mutwa amafaranga nawe ahita twara aya mafaranga iyo nzu yose yagendera gusiga ubusigare wandagara umugore yanga ko tuyigurisha ndabyibuka ko mu mafaranga yose nari sigaranye sigaye amafaranga 150 ndabwo rero kugira ngo inzu bazeteze cyamunara tuyirimo reka twimuke tuyivemo basi bazayiteze cyamunara nge ntayirimo nibwo twongeye turimuka tuva hariya mu karumu naho twari dutuye twimukira Kimisagara mu murenge wa Rwezamenyo uzamutse kwa mutwe gutya harano hahoze urusengero rwahantu byahoze yitwa kwa rugaryi dukodesha inyuma yaho mu gikari cyaho twahamaze ibyumweru bitatu mbambonye akazi ko mu bintu bijyanye no kubara imitungo y'abaturage hano hanyira ibikorwa remezo bya leta no barabaje gucisha umuriro w'amashanyarazi dukorera gicumbi twakoreye dutaha batujyanye igatsibo biba ngombwa ko tujya kubayo umushahara wa mbere nahembwe yose uko yakabaye nayazaniye umugore sinigeze ndyamo n'igicere cy'5 dusubira ku kazi maze ibyumweru bibiri turi kuri tere nibwo yampamagara ambwira ngo nasanze kubona nawe bidashoboka ngo none narigendeye gifunguzo naze siye abaturanye uri mu kazi yewe ndi mu kazi aya mbere wara yamuzaniye cyane nararize birandenga nabwo none se ko ntari mu rugo ngo nibura mbe nanagututse cyane nakubwiye nabi ko nagiye kuguhahira wajyanwe n'iki ngo ngiye nabonye gukomeza kubana nawe ntabishoboye ngo narigendeye ngo urufunguzo uzarusanga mu baturanye kuko naraje sanga urufunguzo ruri mu baturanye nageze mu rugo mvuye mu kazi nje sanga mu nzu harimo imyenda yanjye yonyine nta kindi kintu nasanze mu nzu nta mukeka wo kuryamaho nta buriri nta safuriya nta kiko nta n'igikombe nararize amarira nshiramo mpamagara opare ndamubwira ibyambayeho arambwira ati hangane nta kintu yigeze angiraho inama cyangwa afashe mpamagara ku rusengero abo twasengeraga mumfashe ibintu byanze biranga yaragisenga subwo nawe icyo gihe erega gusenga cyangwa guterana ntibivuze ko umuntu mu mutima atafite ibituma senga cyangwa ibyatuma akora ibibi ndangije ndavuga none se ubwo yagiye umwana amaze kugira amezi 3 ndavuga kwa muganga ko batugira inama yuko agomba kosa amezi 6 none ngiraga nda kuko umwana azamwose igihe kirekire nawe akazagera cya kibazo cyo kuba yarwara bitangira kuntera ikibazo ngira depression ndavuga niki nakora kugira ngo basi umugore amwereke ko basina namukundaga ye ubwange nafashe umwanya ngi wabo kuri kavukire ndabwira ngo umugore yaransize aragenda ariko nimumfashe basi ngenda nje gucyura umugore kandi muri uko kugenda ntiyigeze agi wabo yaragiye ajya gufata inzu arakodesha nabo barongera n'ubundi urabizi nakubwiye ntangira ko batigize abanyeshimira barambwiye ati ubwo nyine baragiye genda wirwariza naragarutse fata ubundi ntibakubwiraga impamvu batakwishimira ntago bigeze bayimbwira yego uragaruka ufata utwawe ndagaruka nguma muri ya ghetto nta kintu kirimo mbaho ngaho hashize nk'ukwezi kakazi naho ajyayo arabwira ngo ndahembwa ngo simuha amafaranga ngo none ngo ntago ngo amafaranga mpembwa ngo ntago ngo bayabaka na kontra yako kazi ndayifite hano yego nabwo ko kazi barampagarika barambwiye ati rero noneho ubanze ukemura ikibazo ufitanye n'umugore wawe uzabone kugaruka mu kazi yankoreye ibibi byose kugera ku rwego naho numva njye ubwanjye kubona kibishaka ndavuga ngo ubundi wapfa kumunabirutwa no kuba ndiho ku kazi barampagaritse umugore yaragiye inzu bigeraho nawe banki badahamagara bavuga ngo bagiye kwiteza cyamunara ubwe yaciye ku ruhande yanzu ayishakira umukiriya arayigurisha ayigurisha miliyoni 6 yaguzwe n'umugabo witwa izina rya sindyibuka ariko nawe tuyara mu ngoma n'umudamu we umudamu yari umwarimu ukora ku ishuri rihari ya Kicukiro kuri paruwasi ya Kicukiro nibo baguze iyo nzu begura miliyoni 6 havamo amafaranga twishyura banke urumva agiye kwigurisha bwo barampamagaye nk'uwo ari umugabo n'itwa tutaratandukana byawe n'amategeko ndamusinyira namusinyiye mu bagabo ntabwo namusigiye nk'umugabo namusinyiye mu batanga buhamya nk'umugabo kuki wemeye gusinya se kandi inzu agiye kuyigurisha kandi ari yanyu mwese
ntabwo nari kubyanga kubera yuko nubundi na mbirozi twari twifuje ko yagurishwa kugira ngo twishyure banki batari se ko umuntu agiye kugurisha ikintu abantu babana kibere cy'umuryango kuki yayigurishaga ari we wenyine bigakunda ikibanza niwe cyari cyanditseho nubwo twari twarafatanyije kuyubaka ariko yari cyanditse mu mazina ye yavugaga yuko umutunga ruwe nkavuga nta kibazo nuwe nta burenganzira ngufiteho niyo mpamvu nakubwiye ngo ngiyewe nasinye mu bahamya cyangwa mu bagabo babonye ko inzu igurishijwe ntago nasinye nk'umuntu twashakanye nk'umugabo yego ndatuza amafaranga avuyemo cyakoze bamutegetse ko yampaho makeya kugira ngo nyakoremo business izafasha wa mwana kwiga maguhangahe yampaye miliyoni n'ibihumbi ijana ndagenda nguramo moto ndavuga ni moto nizafasha umwana kugira ngo azabone uburyo yo kwiga ya moto nayo akajya agenda akayifungisha muri police yawe ngamafaranga ngayivamo ngo ntabwo bayamuha kandi nari navuze ngo izajye ajya kuri konte kugira ngo umwana azabone uko yiga nkagenda nkishyura amakotrivasiyo buke aho bigeze ndavuga rero moto abamotari bayitwara nge nta prime nagiraga yari ifitwe n'umotari ndavuga rero kugira ngo nzahore muri bibazo reka bajye bayifata ari ngiye ifite niyahura kujya kuyitwara nta na prime ndavuga basa amafaranga azajya avamo nzambona ikintunga andi nge mverisa atunga umwana ya moto byarangiye nyitwaye barayigo bangonganye nayo yeah motirashwanyagurika iva mu muhanda burundu ndayibura yeah usangiye nyiroko ke umpanuka mbona sigaye ndamahoro ni nabwo ubwe yahise nyandikira message arambira ngo niba ntaragize ubwenge kumpanuka nakoze ngo nzari ndapfa ntabugize nyuma rero nibwo naje kumenya ko yajyaga nando gakantu ibintu byitwa mahembe akamfatira no mu muhanda kugira ngo nkore impanuka yari afite ikifuzo yuko ngo nzagwa mu muhanda ngakajya kuburana umurambo wanjye muri aserase bakamuha amafaranga umugore wawe yashaka gucuruza umurambo wawe cyane rwose ibyo bintu byabayeho ubwo yanyandikiye message arambira ngo niba ntaragize ubwenge kumpanuka nakoze ngo nzari ndapfa ntayo ngize none iyo mpanuka nayikoze maze no kwishyura mituweli z'umuryango aragenda afata amazina yanjye ayakura kuri mituweli yandikishaho andi mazina yo ndi muntu tugiye no muri mituweli ndibura kandi ari nge mituweli wazishyura mubanze mwumve umuntu kugukorera ubugome kugera naha kwica burundu uhagaze nishyura mituweli y'umuryango nge nawe n'abana twabanaga arangije afata amazina yanjye agiye kwandikisha mituweli ahindura amazina yanjye ashyiramo undi muntu aravuga ngo yantumye kumwishyura ariko ntago ndi umugabo we ajya gusaba ikindi cyiciro hano muri Kicukiro kandi twari dufite icyiciro muri Rwezamenyo njya mu bitaro mukumvura mbura n'ubushobozi bwo kwivana mu bitaro ntago nababeshya niba ari n'icyaha nakoze Imana ikimbabarire navuye mu bitaro ntorotse nabuze n'ubwishyu bwo kwishyura ibitaro kubera nta mituweli komera cyane kabisa yangane komera cyane muvandimwe ahantu ngeze reka nemere ko shobora kuba nange naragize uburangare reka nemere ko ibyo bintu byose wenda byari nibyiwe ariko nubwo byaba ari nibye ntago nakumva ko umuntu yagera aha gukorera ibintu nk'ibyo nta kibe wigeze umukorera na kimwe icya mbere cyo ntiyari umwana ngo namufashe ku ngufu icya kabiri ntabwo nge nigeze mutoteza na rimwe ngo nibura abe yaranyihimurgaho yumve yuko ashaka kungirira nabi kugera naho ku mwana twabyaranye uyu munsi wa none atifuza ko tubona n'amaso ku maso ubu ntabwo umuheruka sinzi n'amakuru ye yeah kugira ngo menye n'amakuru y'umwana naje gushakisha amenya ahantu batuye nkajya mpanyura gutya ngenda nkabona umwana nibura nkamubona ari mu muhanda nkamusuhuza narangiza nkagenda umwana wabyaye tujya mu nkiko gusaba gatanya amategeko arateka ngo umwana afite uburenganzira ku babyeyi bombi najya ashaka kubona papa we ujye ugenda umwana umujyane kwasi jyewe ubwanjye ndibuka baburanye mu rukiko twagiye yagiye gutanga ikirego nawe wareze ntabwo ari njye wareze ashaka ko mutandukana ashaka ko tubona divorce nyuma yo kurega nibwo nagize ikibazo inzara imaze kunyica n'ubundi njya kuroba moto n'ubundi ngira ikibazo ngonga umuntu ngonze umuntu n'ubundi barongeye baramfunga bamaze kumfunga icyo gihe cyo barana nkatengeye amageragere iwanageze amageragere yego
shashare warahuritse kweri kweri muri uko kumfunga nibwo yahise aburana iyo divorce yaburanwe ngewe ntari ndi muri gereza we yaburanye divorce wufunze yego navuye muri gereza kandi udafungiye ibyo nubwo ufungiye ibi ashaba uyu mugore yaraguhe mu kifungiye kindi ndangije maze gufungurwa nibwo naje bampamagara ko nasifunguye imyanzuro y'urubanza iri misohoka najye numva imyanzuro y'urubanza nyakira uko baruburanye sinigeze njurira uko ngicyo narisigaye nifuza nukwifuza kuvuga ngo iyaba nibura twari dutandukanye byemeye n'amategeko kuko aho bigeze numva ari cyo kintu nkeneye kuko urumva bimwe natangiye mvuga mbere ngo yifuzaga ko nzapfa kaburana umuramba wanjye muri asirasi yabonye bidashobotse none ajya gutanga ikirego kugira ngo dutandukane mu bintu byose yaba yaratwaye mu kintu cyose yaba yarankoreye nta kintu na kimwe nigeze mvuga ngo twagabana nawe nasigaye gutyo agenda wese nibyo yatwaye byose n'umwana mu mategeko muhesha w'inkiko hanyuma bari executive w'akagari narampamagara mbwa ngo inusinye kundangiza rubanza ndamubwiye ngewe mu cyifuzo mfite mwa muhamagara kaza nkagira ibyo musaba imbere yanyu imbere y'amategeko aramuhamagara araza avuga ati noneho uzaze usinye impapuro zawe umugabo yarazisinye turahahurira ndabwana ingi kintu nifuza anyi mu burenganzira ku mwana nabyaye navugira imbere yanyu niba n'umwana twabyaranye atari uwanjye noneho mbimenye kugira ngo neye kwirwa nirukanka n'inyuma y'umwana atari n'uwanjye icyakabiri niba ari uwanjye nkuko amategeko abigena nge nta kazi ifite wenda ngo nzamuha ibyo amategeko yansabye ibya bindi by'indezo ariko icyo nabo ni kera cyose ntago nakwima umwana wanjye ariko nibura we nahitemo umuntu atandatu giye kumuhitishamo yumva afite umutekano wawo ajya ajyana umwana tuhahurire nindangiza ndebe abana mbaganirize nindangiza nongere ngende muhitishamo kwa pare muhitishamo ku wundi mubyeyi watubereye umubyeyi wa hafi nawe warutuye kimisagara muhitishamo aho ku kagari bandaga barutujya duhurira muhitishamo aho murugo kwa pare cyangwa aho pare yakoreraga yarafite biro mu mugi muhitisha mu masi no ku rusengero aho yumva we yaba afite umutekano arambira ngo ngiye numva nazajya mbajyana kwa pare barabyandika no rwandiko ndarufite hano barushyira ku mugereka w'inyanzuro rubanza turasinya birarangira mwireze kitifu akagira mvuga ngo nubwo abyemera hano imbere yanyu ibi bintu ntabya zakora kuko icyo yemeye ntagari cyakora kandi kuva yabyemera koko kugeza n'uyu munsi kuva 2021 ntago njye menya makuru y'umwana wawe none se hari umwana urumva mu byukuri umwana wawe yanavutse mu buryo bumeze nka wowe wafashe risque ntabwo ari abagabo benshi bashobora kumenya ko umugore yabana n'ubwanda atari nabibabwiye mbere bakomeze kuryamana nawe wowe imbaraga wazikuye zo kongera kuryamana nawe kugeza naho umuteye inda ubizi neza ko afite ubwandu kandi wowe barasanze ntabwo nimba ibyo watubwiye ari ukuri jyewe ikintu cyanteye imbaraga nakubwiye ngo numvaga nkunze umugore wanjye kuko niwe numvaga ari we muryango ufite icya kabiri naravuga ngo niba Imana irinda izandinda sinzandura ahubwo impa imbaraga zo kumufasha no kumubera umugabo mwiza uzamusazisha neza kugira ngo azataha amahoro ibyo nibyo bintu byanteye imbaraga icya kabiri numvaga nizeye Imana ko ishobora kurinda umuntu kandi nk'umuntu wari umukristo hari ubuhamya bwinshi bw'abantu twagiye tubonavuga ngo baranakize nicyo kintu cyanteye imbaraga nta kindi icya gatatu jyewe ndi umuntu ugira urukundo hari abandi bantu batagira kuko nibyo bintu byanteye imbaraga navuze ngo niba hari abantu bankurikira cyane bazankurikira n'ikindi gihe bakumva bakeneye ibirenze kuri ibi telefone yange irahari na warahari nabo bantu bose nabuze barahari jyewe mborekanize n'anaryumvisha abantu bamuganira ino jwi nifashishije ijwi rya mugenzi wanjye Gerard Mbabazi mwakoze ikiganiro ho iminota mike ngira ngo mu kiganiro mwakoze ibi ngibi by'inzu no kukuroga no kugira gute ntago mwabivuzemo ariko numvise to rwanze gute se yakubwiye ngo ikise wose mu nyamakuru kugira bigende gute nimo ndakuvugisha nyine kugira ngo tubwire wowe kuko yatubwiye ko ngo wamutesheje umutwe kugeza avuye mu rugo kugeza urugo rusenyutse twagiye ngo twumve nawe uruhande rwawe nayaje kubaregera ntabwo ari kuturegera no kuganira kugira ngo
ntabwo je nize eh babo ukora ibintu by'ubunyamakuru karize se bikora abantu bajije ukabyanga ariko zanaganishije ibikora none se twarimo tukubaza ku ruhande rwawe kugira ngo twumve ikibazo mufite ni kiye mufite osahiye twagiye ngo twumve uruhande rwawe byagenze gute kuko yavuga ko ajye guna mukubita ari umuntu w'umugabo njya mukubita turi kumwe wajyaga ubikora rega tubwire mu buryo bworoheje nta kibazo nabyo byatubera umva nkubwire ibyo njya bikemurwa n'urukiko wewe ntacyo umva wewe ntacyo wandenze nani cyo wambwira nani cyo nakumba atari urukiko rudutandukanyije urukiko nubwo rugomba gukurikirana ibyatsi wose bikurikirana nka nduru umunyamakuru nakubaza gukurikirana kare ikibazo kikirimo none ikibazo cyararangiye ubusa nibwo ashaka kujya bigenda gute se ariko na bamane kubw'amakosa yanjye cyangwa kubw'amakosa ye ntabwo ari ngombwa ariko kuvugana n'amahane turamutse tuvuze mu ngomba kukubwiza ukuri ngomba kukubwiza ukuri ashaka kukubwira ibyawe ibyiwe nanjye nkamubwira ibyawe nanjye nshobora kukubwira ibyanjye byambabaje wowe ni ngibiki byakubabaje ibyo yifuza basaba ni ibiki kuko twatandukanye byemewe n'amategeko icyo ashaka ni ikihe kugeza ubungubu ngenda yomubaze icyo ashaka basi kugeza isaha icyo yifuza niba yifuza ko nakongera kuba umugore we cyangwa se niba ari ikindi kintu yaba ashaka gishumange kubana we ntambwira icyo akeneye muri ubu buzima arimo yaratubwiye inkuru y'ubuzima yatubwiye inkuru y'ubuzima bwe twumva nawe ujemo turavuga tureka tukubaze mucyabura sisi papa we niba urumuntu n'umusore simbize none n'umupapa baseka mwita umupapa bazi mwaje muri kiko ko urukiko rwambaye icyangwa cyo gutandukana uragira ngo bigende ntabwo byakubabaje gutandukana nawe se gutandukana nawe ntabwo byumva bo byahari igihe ushobora kubona birenze inkumbi ukavuga ati byiza reka dutandukane si byo byiza nawe ushobora gushaka ku rugo bikanga cyangwa bikemera ariko iyo byanze uravuga ati reka njyewe nongere nsese amasezerano niyo mpamvu twifashije urukiko rukareba ibyo bintu mwapfuye rukagenekereza nawe bakavuga ati reka tuhe amezi atandatu wumvikane cyangwa niba bitashobora kumvikana tubatandukane bo baba barabyize bo bakabireba nk'ababanyamategeko none se mu by'ukuri twashaka kumenya waramukubitaga wamuhozaga ku nkeke byagendaga bite narase umva ndakumva ibyo binaza kubabwira ni ukugira ngo bigende gute ngo namukubitaga nagira ngo nta buyobozi bwari buhari kugira ngo abibubwire ko atari dutuye mu makaritsiye afite ubuyobozi yaba yaramwabaza hano twatuye ahubwo bakabaza ayo mahane nari mfite niba namukubitaga byibuze mukabikurikirana nibyo byiza kuko twatuye ahantu henshi Nyamirambo batuye ku Gitega batuye Kicukiro njye najya nkubwira ahantu twatuye kugira ngo wibarize urebe ibyo ari byo nimwakubwira n'ingo twatuye mukagenda ukababaza ikintu cyatumye ufata icyemezo cyo kuvuga uti mutandukane noneho ukavuga uti ndabyemeye dutandukane ni iki njyewe kukikubwira uzansanga aho nkorera mbikubwira njye kuhembereza kuri telefone ibyo ntabwo bihagije uzansange mu biro byanjye nanjye nkubwire kuko yaragiye kukubwira ibyo nanjye rero uzafata urugendo nk'umunyamakuru uze nanjye nkubwire nanjye ibyanjye yaraguhemukiye nanone anakubwiye n'icyo yifuza niba ashaka ko twasubirana nabyo ubibaze wabyemera se ko musubirana ubwo uzabanza nyine ubize abantu bari we yatoye kugira ngo nawe uze nawe umpe igitekerezo nibyo byaba byiza reka tubiganire ubwo tuzareba niba twaza kukureba sawa urakoze cyane nawe urakoze kari akazi keza yego ayo ngayo ni amagambo y'uwahoze ari umugore kugeza kuri ubu turi kugana ku musozo sinzi nimba hari icyo ku buhamya hari ikindi cyakongeraho mbere yuko tugana ku musozo ubuzima bumeze bute se hari ubungubu nyuma yaho nabonye ubuzima bunshanze ntafite ahantu ho kuba ntafite icyo kurya njya gusaba akazi ko mu rugo akazi ndagakora
maze kugakora gakora imyaka igera muri 3 na urumva ubuzima bw'akazi ko mu rugo nta kwizigama nakagiyemo nta numwe ndaho kwambara ngira nta telefone nta kirumva nibwo nari mvuye muri gereza 2022 nyuma ya covid ubuzima bumeze nabi ndangije na nyuma yo gukora akazi ko mu rugo abakoresha banje bamaze kumva ikiganiro nagiranye n'uri ya mugenzi wa Gerard nabo bahise banyirukana ngo nabasebeje ariko mu byukuri ntago kwari kubasebya nagahinda nari mfite kandi numvaga nkeneye kugira ngo nduhuke hanyuma nyuma yarahutse byibuze se nyuma yibyo ikintu kingenze kuruta ibindi nkeneye abantu bamba hafi nkeneye abantu bampumuriza nkeneye abantu bashobora kumva ikibazo cyanjye bakagifata nk'icyabo ndabiza abanyarwanda n'abantu bagira umutima w'urukundo twaciye muri byinshi bitandukanye ariko ndabasaba nkomeje mu byukuri ikintu kingenze nkeneye kuruta ibindi nuko babwa hafi ubuzima rero uyu munsi nyuma yo kuva muri ako kazi nta kazi bumfite nta n'icyo mfite cyo kurya maze iminsi ibiri ntunzwe n'igikoma nacyo nicyo nikopesheje kuri butikano ntuye nta buzima ndimo nakubwira ngo uyu munsi mpagaze n'inzu ndimo niyo umuntu yancumbikiyemo imwe navuze ku kiganiro cya Gerard ngo umuntu yanije ashobora kuba nakorera umushinga w'ubworozi nta mashanyarazi arimo unabishatse nakwerekana ifoto yaho y'ahantu ndi no kubona umuriro hari igihe telefone nanzimiraho ku buryo wanampamagara ukambura ariko negereye abaturanyi negere umuyobozi w'umudugudu niwe umfasha kugira ngo mbashe kubona umuriro rero nuko ubuzima buhagaze kugeza uganina none babikomeye ariko sewe nta makosa wishinze kugera aho umugabo agera ku rwego rwo kugura imodoka akagera ku rwego rwo gutunga inzu nk'iyingi y'abantu bari kureba akagera ku rwego rwo kugira business ya Kenkayori agakena kugera ahantu ashobora gutungwa n'igikomare wowe nta makosa wishinze muri urwo rugendo rwose mu byukuri nabivuze na mbere ngo nange sinavuga ko ntari umunyamakosa shobora kuba nararangaye ngakunda cyane nkanizera cyane ariko nkiyibagirwa muri uko kwiyibagirwa rero ariko sinavuga ko jyewe ntago navuga ko muri uko kwiyibagirwa natekereza ko ari nk'amasomo naba narakuyemo uyu munsi aya masomo naba narakuyemo hari n'abandi bagabo bayigiramo hari n'abandi n'urundi rubyiruko rwabyigiramo kwizera umuntu cyane no gukunda cyane ukiyibagirwa ntekereza ko ari amakosa nakoze yego ariko mbagiriyeho umugisha mukamba hafi mukamfasha ntago nakongera kwiyibagirwa bene aka kagenda yego reka tubahe nimero yawe rero ubwo ku bantu bashaka kukugira inama kukuba hafi mu byukuri umuntu yahuye n'ibintu nk'ibi ngibi wa mugana bakeneye n'ijambo ryiza ni mugenzi w'Imana hanyuma nkurekure hare nukuri ndabashimiye kuko nari mfite n'uwo mushinga wo korora haramutse ari n'umuntu wenda ufite n'abantu aziranye bakora muri ibintu byo guteka nabyo ndabivuga yajya mpamagara basi nkaza ngakora ikiraka kugira ngo mbone n'igihumbi cyo kurya ariko mu gihe ibyo bitarashoboka ndabasabye mumfashe nibura njye mbasha kubona n'igihumbi cyo kugura ikiro kibaraye mbasha kuramuka hanyuma nimero yanjye ya telefone ni 07 86 63 44 5 ndayisubiramo 07 86 63 45 45 ntuye mu kagari singombwa aho utuye uzajya uhavugana n'umuntu kuri telefone yawe akwandikiye arenda gushimiye kandi pole sana ukomere wa mugabo we nyine n'ibyandi bagiye bakubwira n'abandi batupfe kigabo cyangwa se ukomere kigabo wihangane vraiment ni ukuri kubona abageze imbere ndabizi neza yuko ndibuze gukomera kurushaho kandi nanjye ndabashimiye murakoze.